Bwana Twagiramungu twabonye amakuru yageze ku kinyamakuru The Rwandan avuga ko inzego z'umutekano w'igihugu cy'u Bubiligi zaba zarabamenyesheje ko hari abantu bifuza kubagirira nabi. Hari n'andi makuru twasomye mu binyamateka avuga ko umwe mu barwanashyaka b'ishyaka RDI Rwanda rwiza mu gihugu cy'u Bufaransa yaba yaragize ibibazo by'umutekano by'abantu bashaka kumugirira nabi. Ese Bwana Twagiramungu hari icyo mwabitubwiraho? Icyo nabivugaho nuko ikwinyirikiye byo ibyo n'ukuri nari nzi ko nzabyandikaho kandi nzabyandikaho ariko si ukuvuga ko nzandika ibintu by'ibinyamateka ngiye nasobanura nkuko mbona atari ngombwa. Gusa ku itariki ya kane z'uku kwezi turimo mu gihe cya saa kumi n'imwe iwanjye haje abantu bambwira ko ni abantu ba leta bashinzwe iby'umutekano no kuvuga bakora muri ibyo bya sekirite, bambwira ko hari menace mu kinyarwanda umuntu yabyita nguki wenda guhungabanya umutekano cyangwa kugirira nabi, wenda ni ukuvuga ko hari umugambi wo kungirira nabi. Biranantangaza cyane, ubwo tubiganiraho bambwira uko ngomba kwifata, bazana imodoka enye community abiri, bazana na jeep BMW blende na Mercedes blende, bavuga ko iyo nzajya nshaka kwideplasa bazajya bantwara ariko ntabwo nabikoze. Bavuye hano aho ntuye uvuga ko bahamaze amasaha 24 kuri 28 bahavuye ku itariki ya 8 ya 9 mu gitondo. Bambwira ko bo ibyo bapimisha babona bisa naho byagiye byagabanutse, nkaba rero nibwira ko mu by'ukuri kugira ngo bahamare icyo gihe cyose nuko ibyo bintu byari bikomeye. Ntabwo rero niriwe njya mu magambo menshi kuko ibisobanuro si ngombwa, wenda ko umuntu yabitanga kuri ku maradiyo, ariko umuntu yakwibaza ushaka kungirira nabo wari we nyine ntabwo mwibazaho, ababyibazaho n'abatazi ibyo tubamo.